Nshuti y'inkuru z'urukundo mix turagarutse mu nkuru yacu nziza ya Jessica Jackie. Nibuka neza aho twasoreje auntie wa Jessica Jackie yaramaze kumubwira ngo ajya amwita ngo sister, amwite ngo grande sœur. Nibuka neza kandi ubuzima Jessica Jackie yanyuzemo n'aba Wilson n'aba Butera n'abandi urabuzi mu bice byabanje. Nibuka neza kandi Jackie yarashwanye na mucuti we bigana ngo ni Vivi ari Butera wateranije, ndetse twari dusoje yatangajwe no kubona auntie we asomagurana n'undi mutipe atari wa mu Nigeria. Ni byinshi rero, inkuru irimo byinshi. Ibuka neza kandi bari baraye muri cya kirori bari bagiyemo, auntie yararanye ngo na Yurik. Twari dusoje rero Jessica agiye kunywa amazi, amaze kubwirana nabi na Butera, amaze kubwirana nabi na Kibonke. Nawe mwaramwumvishe mu gice twabanje. Niba uri mushyano kora kuri subscribe. Ikindi kandi reba munsi ya video kuri amagambo atambitse ukandeho uratangira n'igice cya mbere. Inkuru yaryoshye kandi mu byinshi. Hano ni inkuru z'urukundo mix turi kundanira. We tumaranye igihe rero inshuti yakadasohoka, ndagutumiye muri iki gice, ni igice cya 5. Komeza ugubwa neza rero mu byo urimo byose. Ikaze ngende Clem. Narahindukiye numva umuntu yamfumbase, yamfashe ku mabuno, azamura amaboko ashaka kuyazana imbere. Mpita mpindukira vuba vuba nikanze. Nasanze ari sheri wa auntie Yurik. Yese ambaza ikibazo, bitese ubuze bitotsi? Nanjye nabuze bitotsi kabisa. Nari ndimo kukwibazaho, nari ndimo kugutekereza cyane. Yakoze iki se? Yashatse kuza yegereza iminwa ye ku minwa yanjye. Jewe icyo nakoze nta kintu narikanze. Bya bindi niwe ukaneza mu gice cya mbere na Mutoni. Twajyanye Mutoni yakuyemo imyenda agahindura imyenda muri taxi voiture tugana kwa Butera. Ngibi byari bigarutse. Ese ubundi ibi ni ibiki? Iyi ni karande? Ni ibiki koko? Abashiri b'abacuti banjye baba banshaka wiki. Nese mbwira Yurik, oya ndeka, ndagusabye mvaho. None se ufite iki kibazo? Ibyo ngibyo ushaka gukora njye ntago nshobora kubikorana n'inshuro nimwe, sinabikwemerera. Kezia ni auntie wanjye direct avugana na papa kuri mama na papa. Kuki ushaka guhemukira Keza? Jessica Jackie, none se niki gishya niki kidasanzwe? None se uriya mere wawe, uriya ni mama wawe se? Uriya nta nubwo akuruta cyane. Wishaka gukomeza ibintu? Ndamubwira oya, umbabare nteze ibibazo muri Gisenyi hano. Nta handi mfite nakerekeza, uriya ni untunzi. Ikindi na society tuzengurutse ntago yazumva ibyo nakoreye auntie wanjye, kandi nanjye umutima wanjye ntiwabyemera. Icyo ngusabye mvaho. Yurik ashaka kumubera cyane, ambaza ngo none se ufite iki kibazo bundi? Ni iki kibazo kikubangamiye? Ngo nta uko wabona iki kizu cyose se hari abantu bakibamo, ngiye ka kenshi mba nibereye hanze. We waza ukiberamo hano rwose ukaba ushatse. Ngiye icyo wakenera cyose nahita ntangira kukikumenyera. Ufite wasiwasi se kubera iki? Wowe icyo ngusabye wenyemera tu nta kindi. Oya ndeka. Imitungo n'amafaranga ukababaza umuvandimwe cyangwa ukagira ubabaza, ibyo ntago ngiye mbiha agaciro. Ibyo ukoze byose bibakarama, isi irongereka gukaranga. Ibyo ukoze we mu cyumuntu urongera ukazabisanga imbere. Nukomeza kandi gushaka kumforosa, ndavuza induru Keza byuke. Auntie azareba ibyo urimo. Nyivuga ntyo Yurik ahita ndikora, arambwira ngo ngo ntacyo, ngo ntago ari ngombwa. Wowe ibyo ntago ari ngombwa ko wabimubwira, umwihorere. Nibyo nta kintu mubwira, ariko udakeka ko kuba nta kintu mubwira uko ubinsabye. Kuba nta kintu mubwira nuko ntashaka ikintu icyo cyose cyambabariza mwene wacu. Huriya ni umuvandimwe, niba utamwubaha ngenda mwubaha cyane rwose. Yurik namusizaho nigarukira mu cyumba, ariko ibyo nabikoraga ndimo kwimyoza nyine. Impamvu nimyozaga naribazaga isi ibi bintu kuki bimurikirana, nibyo bita karande. Ngomba gutokesha. Ibitotsi byaranyivye birantwara, ariko byantwaye ndi mu bitekerezo n'ibibazo byinshi cyane. Bwarakeye auntie Kezia araza kugira ngo ambyutse. Ahise mbona ko natinze cyane kujya ku ishuri. Mitambwira auntie ko natinze kujya ku ishuri koko. Ndabizi ko akererewe, nanjye nifite izindi gahunda zisa nkaho natinze. Ngabyuka wowe tugende, njye namaze koga, hari diro ngiyemo. Ndamubwira ngo ntari auntie. Nagiye koga, ndagaruka nambara ya myenda murayizi, abumvishe igice cyarangiye. Nuko telefone yanjye yari ikiri muri flight mode. Twafashe breakfast aho ngaho, nari ndi kumwe na auntie. Yurik niba ari kimwaro, niba ari iki, niba ari umunaniro, ntago yigeze aza ku meza nyine muri salamanje. Twese tujye mu modoka na auntie rero tugana iyo mu rugo. Auntie ntacyo yavugaga, ndibaze se ko yacecetsera. Nayibazaga se mubwira ibyari bimbayeho Yurik cyangwa mbireke. So auntie ndamutse mbimubwiye ubundi yanyizerara. Ngibazaho tugeze mu rugo, auntie tambwira Jessica
Jackie ngwino mu cyumba cyanjye tuvugane. Nibyo naragiye ninjira mu cyumba cyanjye atambwira ese urabona nta kintu ukwiye kumbwira ra? Ndamubaza anti ni iki? Ndakubwira igiki se? Sinakubwiye ngo njye unyita sister. Ndabwira sorry Gansel. Ngaho mbwira ronda kumva. Nkubwire iki se ko narasobanukirwa ibyo kumbaza? Umva Jackie, njye ndi mwene wanyu. Ndetse wa hafi. Ndamubwira ariko ndabizi, ndanabyubaha. Mbwira, ndi umuntu wawe wa hafi nubwo byari ibintu bigoye mbwira. Mbitekerezaho ndibaza se yaba yabimenyera mubwire se? Ndavuga ni kiba kibi. Anti Kezia ni ibijyanye na Yurik. Yakoze iki? Nijoro nyine ubwo nabyutse njya gufata amazi mu gikoni ansanga nyuma ya kwizine nyine ahita amubera atangira kuntereta. Hanyuma akubwira ngo iki? Shuto neza amatwi byabaye ngombwa ko rero usita nyine na ko anti ntangira kumusobanurira. Ndamubwira nti ntureba ko yanerese nyine nkamwanga. None se mushobora kuryamana? Oya, njye ntago nabikora. Banza unyumve neza ariko. Banza unyumve neza. Njyewe byose naraye mbyumvishe. Byose. We yabyutse nge ndamwihorera nyine. Ndikarumagira ngo nasinziriye. Njye namwumvaga rero. Byanshimishije cyane byose nabyumvishe. Nakunze ukuntu nkunda. Nanakunze ko wihagararaho. Ariko my dear, ahangaha muri uyu mujyi Gisenyi ubu icyo tureba n'ubuzima bw'uyu munsi n'ubw'ejo hazaza. Uranyumva neza? Ubu icyo tureba imbere yacu ni kashi, ifaranga. Njye nawe turabana bo mu mujyi. Urabyumva neza? Banza ubyumve rero. Uriya mugabo, uriya mutipe afite amafaranga menshi cyane. Arusha n'uriya Odereje Ogba, uriya mu Nigeria. Jewe ntago mukunda, ariko icyo nkunda n'amafaranga ye. Kandi amafaranga arayarekura. Nta ncira afite mu mufuka rwose, aravunguka. Akuka ibyinyo. Wowe rero nawe ugiye gushyiramo iturufu. Ugomba kugenda ukigira nkaho njye ntabizi. Ntazi bijya mbere, ntazi ko agutereta. Iyo ndyarye mwana niryamirisi. Genda usura mu mafaranga, genda uyorera ibifaranga. Natangiye kubaza ariko ubu anti Kezia arimo arangiriye nama nyabaki. Iyi ni nama nyabaki. Mpita mbwira anti Kezia, njye ntago nakora ibintu nk'ibyo. Njye ntago nabasha gukunda umuntu ngo nkurikiye amafaranga. Shaura akajibwe nkuraho ubujiji. Uwo wakunze se udafite amafaranga yakugejeje kuki? Nibyarangiye gutwitsinda se ikakuzengereza. Cyangwa uragira ngo byose simbizi. Jewe icyo nshaka no kukwigisha isomo ry'ubuzima. Nkakwigisha ubuzima. Ubundi se urabona ameze ne? Ndeba, urambona ute? Urabona nciriritse? Ibyo bivugaga hindukira anyireka amatayi. Yiryagagura ngo kuri no singa abagabo bananiye gukontorora ngo abagore. Ngo kiretse ngo cameraman wenyine ngo niwe ubasha gukontorora umugore. Akamushyira hashatse. Njye ndi mwiza kandi ndyamana n'abantu bafatika. Ese reka nkubaze, ubu muri uyu mujyi nabaho gutya muri etage amaparikingi yanjye yuzuye kuriya bitewe ngo na business naba nkora business nyabaki ntago ari yo gusa. Ubundi sukeka ko izo business banyitirira nzitangiza ku cye gishoro. Je Dubai njyayo, Malaysia njyayo, Afrika y'Epfo nkagerayo, Lagos nkajyayo. Nkagenda nkarya icyo nshatse nkanywa icyo nshatse kubera ubwiza bwanjye. Tekereza mwana wanjye. Tekereza mwana wa. Kanguka va mu bitotsi. Ibyo urimo ngo uri muriga yewe uziga uzaruha. Ariko kubona amafaranga menshi kandi mu gihe gito ntago bizabaho. Ese banzo rero mama wawe na papa wawe. Mama wawe si umukozi wa leta ntiyize ntiyaminuje. Papa wawe nafite business. Reba uko wabayeho. Ubona se ntabarushije kubaho neza. Iri somo nimo ko kwigisha ntago mu ishuri bari kwigisha. Urumva? Abantu nibashaka kumenyera nuko gukoramo akazi. Nawe bakoremo akazi ugira inyungu. Si nk'abari bagucupiza bakakubyaza gusoka bakagutera inda. Ubwo se inyungu zawe zabariri zihi. Ibigeragezo wahuye nabyo ubihurira nabyo mu tipe cyangwa mu busore budafite amafaranga. Ubishyireho iherezo, ushyira akadomo. Agahinda wahuriye nako kubera ko wakunzwe n'abatipe batagira icyo bafite bakaguhemukira. Uzabihindure, ubihindure urwango wanga abatipe badafite amafaranga. Uranyumva neza? Jure bikofi nta kindi. Wowe ugerageza uyiproteje gusa niba bakwanduza. Nibyo birahagije. Nibyo mu minsi ya mbere ndabyakubabaza ariko uzamenyera. Ubundi se bakubwiye ko ushima nushimwa ari nduryoherwa kandi none ugatahana n'ibifaranga. Nizere kumvisha ibyo nkubwiye. Jya mu cyumba cyawe uruhuke. Ngiye kwambara ari imari yanjye ngiye kwakira iturutse hanze.
narikirije nibyo nagiye mu cyumba natangiye kwibaza ibibazo byinshi burya anti abayeho neza hano arya neza atuye ahantu heza agenda mu modoka nziza yambara neza ibi byose ni ukubera umubiri we ni ukubera abagabo ntabwo ari bizinesi nk'uko nabikekaga ariko kandi ku rundi ruhande natekereje kuri Butera ntekereza kuri Wilson barambabaje cyane nta n'iritoboye nabakuyeho nta kintu nigeze mbakuraho rwose keretse umwana nibyo ndi umwana wo mu mujyi ubu se koko ngo njye kuryamana n'umugabo nzi neza ko yaryamanye na anti wanjye oya uyu anti arimo arashaka kureba uburyo ubwenge bwanjye bugarukira marashaka kundeba mu bwonko sinashobora kubikora narakomeza ndiruhukira nkura telefone yanjye muri flight mode message nyinshi zahise zinjira za Tobi cya kibonge murakiza wumvisha igice cyabanje nari kuba musubiza ikisi yansabaga ngo duhure aranampamagara mu rya sine icyambere simuzi sinigeze mukunda n'ubunini bwe reka arimo ashaka no kwihutisha ibintu uwo munsi warishe ku buke bwaho nagiye ku ishuri ariko nshituriza amatwi Vivi yakomeze kunyikarumana aranyihorera yanciye amazi ndavuga ngo uyu ngomba kuvugana nawe Vivi ni inshuti yanjye nawe nayo ku Gisenyi inshuti nziza ntabwo nshaka kwinca mu myanya y'intoki rero ngo kubera ubucucu bwa Butera yagiye amubwira amagambo amasomo arangiye mbona Vivi yarimo arazamuka avuye mu ishuri nagiye mwiruka inyuma muhamagara Vivi yarahindukiye arandeba mbona arikarumye ahita yongera areba imbere akomeza urugendo rwe namwirutseho ndamufata ukuboko ahita ambwira ngo ndekura ndamubwira ngo sinkurekuye nkurekura kubera iki wowe uri inshuti yanjye ntabwo nakurekura baraje bakubwira ibintu by'uruhande rumwe ubu nanjye ngezweho n'umwanya wanjye rero nanjye ngiye kukubwira ibyanjye ndakubwiye ngewe ndekura oya ntabwo nkurekura urabanza unyumve hanyuma uncira urubanza ndetse urabanza ubihuze n'ibyo wambwiye ejo byose mpita mukurira ku ruhande rwa block imwe y'ishuri nyine y'amashuri mpita mubwira iyi ni nimero ya mama urayizi nawe so yizi ijwi rya mama nturizi aho yari yacecetse nta kintu arimo kunsubiza ngiye guhamagara mama rero niwe uri bukubwira ibijya mbere byose nibyo nagomba guhamagara mama ishyira loud speaker nyuma nasuje mama anyikiriza neza ambaza amakuru ku ishuri anti wameze ate ndamubwira ngo ameze bon ndetse namubwira ngo yarambwiye ngo singa nkajye mwita anti ngo njye mwita sister cyangwa grand sœur mama aravuga ngo ngo ibya keza nabyo ngo uzajye mwita gutyo nta kibazo mama rero impamvu nyamukuru tumye nguhamagara nagira ngo ngure ko nahuye na wa mutipe wo muri Revenue uwo mu Rwanda Revenue ngo nguki mwahuriye he iyi nawe ku Gisenyi mwana wanjye mwana wangirika nkubwire nibeshye ugakora ubwo bucucu bwo kongera gusubirana n'uriya musore uwo Butera nizere ko wibuka ibyagukoze nta nubwo ari we yasuzuguje buriya gusa nanjye aransuzuguye nuko yahuye nanjye ndi umunyamuke urabyibuka ndamubwira ngo mama ndabyibuka arambwira ngo ndetse ngo urakoze kuba ubimbwiye ndamubwira ngo usuhuze abo mu rugo Vivi arambwira ngo ese ko ngo ibijya mbere ko numva ndimo kubyakira no kubisobanukirwa ndamubwira Vivi urabizi kuri inshuti yanjye urabizi ko ngukunda cyane ibindeba rero n'uyu Butera wawe dufitanye amateka maremare cyane ni inkuru ndende mbega noneho ndashaka kubimenya ndamubwira okay nagomba kumubwira byose mubwira ukuntu nariga papa umucuti wanjye yitwaga Mutoni twiganye segonderi byose ndabimubwira mbega mubwira nuko nari nasinze ndetse mubwira ko nicuza cyane ibyo byabayeho buriya rero Butera ureba yarongera arambona ashaka kuntereta bundi bushya ndamukanira igihe agutumaga imfunguzo z'imodoka icyambere sinasubirana nawe icya kabiri akonana n'umucuti wanjye ibyo byose nabibwiye Vivi arambwira ngo utamagaye mere ngo sinari kukwizera ariko kuba mama wawe byivugiye ndabyizeye burya Butera ni umuginga ni umushenzi bigezaho uzwi yambwiye ngo uramutereta ngo ariko ntago ushaka ngo uwo mwibambazaho yambwiye ibintu byinshi nyine numva ndakwanze ndetse mu byabwiye byose ntigeze ambwira ko musanzwe muziranye umva rero Vivi inshuti yanjye uko niko kuri kwanjye sinaguhisha nicyo naguhisha Vivi byarangiye ampobeye ahita nambwira ngo dia buriya Butera nigeze gusanga aryamanye n'umucuti wanjye ndabafata arangije arambwira ngo umukobwa namugushije mu gishuko ngo n'ibiki none burya niyo mico afite imico mibi cyane babarata shushu babarira umushu ejo ni napanitse ibyo byarangiye wowe nyizere urashirwa ntaho nabamujyana rwose nta nubwo twaryamana reka nakubwira inshuti yanjye nubwo mwatandukana uyu munsi sinakongera kumuha amahirwe mu buzima utumva mvuga ngo nukuri inshuti yanjye uriya ndamuzi kukurusha yego urataha uri inshuti yanjye ndakwizera nuko nshuti neza amatwi tuva aho ngaho twarashiranye tujya gushaka ibyo turya chips cyangwa ama special ndetse twateraga stories hirya n'ino nyine wagira ngo ntitwigeze dushwana
mu mutima rero numvaga umutima wanjye wererutse rwose. Nyiri aho ngaho nimero ntaziramamagara nibwo nafashe telefone nditaba. Byari ijwi ry'umugabo ahita ambaza Jessica uriye se Jackie? Sorry ariko ntago nabamenye. Njye ndi Yorick. None washaka kumbwira iki? Ndi hano hafi y'ishuri ryanyu ndashaka kubonana nawe. Njye ntago ndi ku ishuri nigendeye. Ntukomeze no kumamagara rwose uraza kuba urimo kuntisha umutwe pe simbishaka. Oya ubwo se nareka kuguhamagara. Ndabizi kuri hano hafi yawe nabadirije bambwira ko ngo agiye kurya. Ndagutegereje mparitse hano. Nese nibaza ariko ubundi uyu ni umusazi. Nari namukubye kare. Ndavuga reka mpamagare Auntie Sister Kezi. Kezi afata telefone ndamubwira. Kezi yamaze kumbwira tambwira ngaruka mwana urakaje bwe. Ngura agacucu rwose. Ese wa mwana kujya usuzugura? Sinjya nshobokana n'abana basuzugura batumva ibintu by'ingenzi by'ubwenge bagashaka gukora ibyo bishakiye. Genda uvugane nawe umwumve. Nakubwira ngo mugiraho umujyana ujyeyo. Uranyumva neza kandi ntumuhe. Ubanze umukarumu. Ntagukoreho nabishaka cyane. Umubwire ko ku ishuri utarishyura amafaranga y'ishuri kandi umubwire amafaranga menshi. Abanza guha amafaranga wishyuri yo kwishyura ishuri kandi menshi. Ni wigira nabyuha. Ntugaruke hano wanjye. Njye ntago nabana n'umwana utanyumva. Umwana ushaka gukora ibyo yishakiye genda vuba ahubwo. Anti kugira ngo anyereke ko bya bintu birimo ubusere yahise nkupa. Jewe nahise ncika kimenyene. Biva itambaza. Ese bimeze bite uwo ninde uguhamagaye? Sinakubwiye si yafete twagiyemo na Anti. Hari umutipe nyine n'umusore mukuru twahahuriye. None se ameze ati kuki se udashaka kujya? Reka njye numva bitandimo. Ngo none se ni umukire afite amafaranga. Bitambwira mushito yanjye Viviane arayafite. None se ubwo ufite ikibazo nyabaki? Umuntu w'umukire yavuye mu bye none muri uzubaza wowe jyayo. Genda mukuri by'inyoni urangiza umusige wigendere. Bitambwira Vivi ariko njye ubuzima nk'ubwo ntago mbuzi pe sinzi ko nabishobora. Ariko uri fake buri kintu kigira itangiriro. Tugende ngwerekeze. Tugende tuze tumukure turye tunywe ibintu bihenze agabanye kwishyira hejuru. Vivi yatindije munsi yahise amfata ukuboko. Turagenda tujya muri parikingi yo ku ishuri. Sinenze imodoka ye atubonye ava mu modoka. Yari ya modoka nziza y'umukara nziza cyane. Vivi yahise ndeba nyicira ijisho. Yurick ahita atubwira ngo amakuru yanyu ngabana beza. Vivi niwe yahise avuga ngo fresh. Njye nayo nacu tuje nirakashe. Yurick yahise anyegera aramubera cyane arambwira ngo nari nkumisiyo. Jessica Jackie ati njye naratuje arimo kunyibyirisha ibyo bya baby girl. Ngira se murashaka kujya njye numva nakirirwana na Jessica Jackie rwose tukaba turi kumwe uyu munsi. Ibyo bivugaga kimpobeye ngakimufata ku mabono nyine niko Jessica Jackie atubwira. Mu gihe narasubiza mpita mbona wa mutipe umwe uturanye na ba Auntie nyine. Yitwa ngo ni Pactiso. Wa undi w'umubogari wiyemera cyane. Yaraje yarazaga naho turi. Nsa nk'uyikanze nyine. Nashatse guhita niyambura mu maboko ya Yurick. Crash ari kuzi icyo ari cyo. Yurick ahita yanga kundekura. Pactiso nk'ibisanzwe kwemera ko ntigeze anadusuhuza. Imodoka yari iparitse iruhande cyane rwose rw'imodoka ya Yurick. Yese yari imodoka yarayatsa itaca arigendera. Vivi yise avuga hoteli ikomeye cyane. Jewe nahise nitegereza Vivi ahita anyicira ijisho. Ndibaza ndavuga ariko disi uyu Vivi rwose yamenya ko uyu mutipe yararanye na Auntie wanjye. Ntabwo ibintu nk'ibi byakabaye bimushamadukije. Nibyo twageze kuri hoteli aravuga ngo mutumize icyo mushaka. Vivi sinzi ibintu yatse byo muri hoteli biho ibintu by'ibinyama ntazi n'amafate ukuntu na wine. Yarariye wagira ngo nitwe tuvuye kurya muri chips n'izo brochette. Akanya kose rero Yurick arimo kunyitegereza mbaza ibibazo. Kuko rero Auntie yari yambwiye ngo menye uko nitwara nanjye byari ngombwa ko nagomba kumusubiza nkamenya n'ibyo musubiza. Auntie yese anyureza message nambaza ngo mwahuye ngo ndamubwira ngo ngatujye kuri hoteli ahantu turimo turarya. Ibyo nibyo byiza rero. Wowe urazubahara nk'igikoma cy'umurwayi. Ese undi ubwo umutawneri nyabaki aba no mujyi ntago twitwara gutyo. Ngiye narasekaga gusa tumwe yave irashira bazana indi. Nibwo rero natangiye kumva nyine hari agakoni kagiyemo nkavuga ndimo kwisekera. Nkaseka nkageza ku matwi ukajya ngo ndimo gukora promotion y'umuti wo koza amenyo. Yurick yarimo kunshimagiza reka twarahagomye kugeza amasaha moyo. Ndavuga ngo ngende shaka gutaha ngo Auntie ntago yabyumva namubeshye. Yurick aravuga ngo ntari ngejo kwa gatandatu se ndavuga ngo yego. Wowe Auntie ugomba kumubeshya ibinyoma byose bishoboka. Ndashaka ejo tuzajyana tukazagarukana ku cyumweru mu nimugoroba. Nzakujyana ahantu heza cyane. Namwitegereje ngibaza se naho bigeze ni kuri urwo rwego. Ndamubwira se kurimo kwihutisha ibintu gutyo.
Jessica, Jackie, we nibigutere impungenge. Ubonye bikugoye wazana na mucuti wawe uyu nguyu. Nta kintu kibi kibirimo rwose muzazane. Ndavuga ngo nta kibazo. Biwe yararimo guseka yagejeje ku matwi. Nta kibazo rwose, tugomba kwitegura urwo rugendo. Tugomba kujya tugatwika. Wowe tubwira ahubwo. Tumenye naho tuzajya, tumenye n'imyambaro ijyanye naho hantu. Wumva wowe ahubwo urasobanutse cyane. Ndabizi niwe uzamushyushya rwose umucanga mushi. Ntimuzibagirwemo imyenda yo koga za mayo dobe, ariko kandi muzaza mwambaye imyenda yanyu myiza muberwe. Njye nkunda umukobwa cyangwa umugore uba wambaye akaberwa. Aho gana ubuzirira. Uyu nguyu Jessica Jackie, iyo ushatse ko yambara araberwa cyane. Ndabizi bimugaragaraho. Ni nayo mpamvu mukunda cyane. Yuriki ahita amubera aransoma. Njye nayo natuje nk'amazi ari mu ndobo. Ndetse n'ibyo byose byajyaga mbere nabonaga bitamfashaho ndetse bitanashimishije. Yaratugaruye tugeze mu rugo kuri portail. Arambwira ngo ibyo gahunda muzitegure neza, arambwira ngo azaza kundeba saa 4 za mu gitondo. Ndamubwira ngo oya, tuzahurira ahandi hantu, ntabwo nshaka ko anti akubona. Imodoka nazamo ntabwo ashobora kuyimenya, wowe ntuzagira ikibazo. Ndamubwira ngo ntaribi. Vivi yamuhereje inoti imwe y'amadolari 100, njye yama inoti 3 z'amadolari 100. Ahita avuga ngo ayo nayo kugura amayinite ngo no kwitegura ngo urugendo rw'ejo. Yamaye inka. Nubwo mbere nari mbonye amadolari nakanuye amaso. Ni nabwo nari nyakoze bwa mbere mpita mubaza baby, aya nayanjye yose? Arambwira ngo utangire yamenyere ngo uzajye yakoresha cyane. Nikanze navuze iryo jambo ngo baby ntazi igihe narivugiye. Narasetse ndishima. Ahita nsoma ku muntu nyine nkorora iminwa nk'ibyo yakoreye anti. Arambwira ngo ndagukunda. Muri ako kanya mucuti wanjye Vivi yari yavuye mu modoka ahagaze hasi. Mva mu modoka nanjye Yuriki akata imodoka aragenda, njye nagumanye na mucuti wanjye Vivian. Arambwira ngo ntureba ahubwo icyo nkurira Gisenyi. Ngo ubundi aho wakureza Kayonza bimeze bite uzanjyane Marebe. Bimenya ari mu cyaro. Ntureba umuntu akatujyana tukajya kurya akaduha amadolari. Ntureba ngo menya hano wabaga ari mu cyaro cyane uba wijijisha. Aha ni ku Gisenyi. Iyo uri umukire bikuzanira akantu. Uwo uri boss. We ngo simukunda ngo simwiyumvamo amafaranga. Sha. Iyo urukundo rubanye amafaranga ruza rwose. Ibyo ntukabivuge. Keretse adafite cash. Bibagira utugambo twinshi narasetse cyane. Dusezeranaho ninjire iwacu mu gipangu, Vivi nawe agiye iwabo. Nasanze wa mu Nigeria Odereji yicaranye na anti barimo kureba ikintu kimeze nka telefone, bafite akaboxi bacanye televiziyo. Bakimbona Kezi ahita ambwira ngo wow, ngo murumuna wanjye waje. Ahita ambwira ngo shiri wanjye yari arimo kukumbaririza cyane. Ngo urakoze ko wisutebuka. Ngo ntuzapfa vuba. Ndamusuhuza arambwira ngo nari nakumbuye, ngo nakuzaniye n'impano. Ndamubwira ngo merci. Ahita avuga ngo baby genda muzanire impano ye. Vivi ahita ambwira ngo ngwino tujyane. Ndamukurikira amereza telefone nziza cyane ya iPhone. Vivi ahita ambwira ngo Odereji acuruza amatelefone y'ama original, ngafite amaduka menshi, ngo uragukuremo imwe yayikuzaniye. Mpita avuga ngo mana we, ngo murakoze cyane. Ariko nashimira gande mu kwibasa. Uyu muhanti wanjye rero naramubonye, nizere ko atagiye kumpuza n'uyu ngo Odereji nawe ngo turyamane. Ngiye nibazaga ibyo rero anti wagira ngo yari yabibonye. Ahita ambwira ngo we, ngo mubari bo bose mwahuza, ngo uyu nguyu Odereji n'uwanjye ngo ntuzamwegere, ngo naramuka naguterese ngo uzahita umbwira ndikiriza. Mu mutima nashimishijwe cyane iyo telefone nshya, ndayicaginga yuzuye. Anti yanyeretse ukuntu bayikoresha, bamara sim card. Ubwo nanjye rero nari online nyine mfite telefone nziza cyane ariko ifoto n'urushishi rukaza mu ifoto. Natangiye no guchatinga rega na Vivi mucuti wanjye umushu. Arambwira ngo arimo arategura imyenda, mubwira ko nanjye ngiye kwitegura. Amaze yo kuryama yarageze. Anti yaje mu cyumba cyanjye, yambwiye ibintu byose, ambaza gahunda uko zagenze. Mubwira byose mere ruhande, ndetse mubwira n'ibyayo madolari 300. Itambwira ngo we ubu se tuno dufaranga nyabaki cyangwa yakwisuzugura yabonye uri umwana. Iriya njije ifite ibifaranga byinshi, ubwo se ni amafaranga nyabaki $300. Aya nanjye nayakwihera. Ndavuga ngo sawa. Arambwira ngo ibyo ni simba ishaka. Mubwira ko ahubwo mfite urugendo. Arambwira ngo nuramukugiyeyo ngo uzagende, ngo ariko uzazana ibifaranga bifatika, ngo ntago ari ubuvungukira nk'ubu ngubu, ngo yese ni amafaranga nyabaki atageze no ku 300. Ngo 300 twonyine, $100, 200, 300 yose nayiki. Muretse nze nkwereka imyenda ahubwo uzagenda wambaye. Nibyo yatangiye gushaka utwenda ngo dukurura abantu, utw'imbere 3 bra 3 zijyanye n'utwo tw'imbere bisa kandi byiza cyane nyine bigezweho. Arambwira ngo uriya yigira nk'abazungu, ngo nuko uzamufatisha, uzabanza umwimizi
akwifuza yende gusara hanyuma nyuma yaho ubone kumuha. Uri akunda ibintu nk'ibyo abazungu byose, uwo uzabimukorera byose umufate mu matwi no kwijosi no munsi y'izosi, niho ubushake bwe buherereye. Sinkubwiye ibanga se, none uzagaruke imbokoboko. Namubwira ngo sawa ngo nabyumvishe. Muri make njyewe byari ibintu bimeze nk'aho ari ibintu nk'amahano mbega, ariko se nari kugenzane. Nararyamye bukeye anti cyo sinashakaga ko amenya ko nzajyana na Vivi. Ngira Vivi nze kumusanga ahantu yari yamaze kwitegura. Byari mu saa 2:03 za mu gitondo. Anti yari yararanye na wa moderege wo mu Nigeria. Byari ngombwa ko musezera. Arambwira ngo urugendo rwiza. Yuriki yaramugaye kuri telefone, arambwira ngo ageze ngo inyuma ngo ku muhanda. Nasohokanye n'ikibegi cyanjye, nyinaga mu modoka, urugendo ruratangira. Twari tugiye kunyura kuri Vivi. Twari tugiye hese sha ko twari tugiye mu birunga kureba ibyiza bitatse igihugu, ingagi n'ibindi byose. Nubwo mbere nari ngeze hano nkaho nari umuturage mbega. Muri hoteli dufata ibyumba, byari ngombwa ko tubanza kubika ibyacu tugatangira gutembera rero. Abayobora abakirarugendo nyine nanjye n'abaye mu kirarugendo nibo batuzengurutsaga. Kuri njye byose byari bishya, twari byiza nyaburanga, uretse kureba inyamaswa mu bitabo nari narazibona cyangwa kuri televiziyo nabibonaga none imbere yanjye. Ngo ngiki ngiyi ni ingagi. Mu masaha 8 twagurutse muri hoteli. Nyuma yo kuba tuzengurukije twasanze imisosi turarya, kwifotoza. Vivi yahise anyicirira ijisho, hari piscine. Arambwira ngo ubwo nicyo gihe cyo koga rero. Ari nkambwe ngo gendera mbari ngo twatuntu turi bumukurure akenda gusara. Ngo taye yawe ngo kuntu uri inzobe gusa, ngo uramwemeza. Nagombaga guseka. Nasezeye Yuriki mbwira ko ngiye mu cyumba gato, aravuga ngo fresh ngo ntaribi. We ari kumwe n'abagenzi be babiri barimo kunywa. Njya mu cyumba. Vivi yagiye mu kindi cyumba nawe bari bamukatishije, nambara imyenda yo koga. Ni Antori yayimpaye, yari bikini na bra yayo bijyanye nyine ngo bigezweho. Ngiye nagize isoni, inshyira akayisharupe ndagakenyera ndasohoka. Jessica agiye karagira ati nahise mpamagara Vivi. Vivi yasohotse yambaye kristo gusa na bra. Ndamubaza nubwo nutinye niyo bikini. Aravuga ngo ninye ninyiki, ngo turabasirimu ngiye muri piscine. Ubwo se ko ngiye muri piscine nawe ninyiki, ubwo se ubwo icyo gitandi washyize hejuru n'ikiki, iyo sharupe nikira. Ugiye kunsuzuguza rero, ugiye kunsebye. Ahita afata sharupe ahera y'inyambura ayinaga mu cyumba cyarafunga. Twabanyuzeho ngenda mfite amasoni nyine ntabari mu maso, nikarumye nigize nk'umuntu udafite isoni. Narahindukiye ndeba Yuriki rimwe, nabonye amaso yenda kumuvamo, nanjye ndamwica ijisho. Twari hafi ya piscine, mpita ninaga muri piscine rero. Natangiye koga rero. Yuriki reka nongeye kumva ibiganiro bya bagenzi be, ninjye yarebaga gusa. Ngira ngo kwikaruma byaramunaniye, araza adundara iruhande rwa piscine. Ahita avuga ngo nanjye ndaje noge. Bitamubwira ngo gagende uhindure imyenda. Ahita avuga ngo ndaje. Yagiye yiruka, Vivi ahita aseka. Njye rero nakomeje koga nyine. Sinzi ukuntu icyanteye, mera nk'ugiye kumera nkeri. Birahinduka ntangira kwibira, gukandagira hasi byarananiye. Nari nagiye abantu bakuru cyane hari. Iyi piscine ni ndende, ubu bivuze ngo nari nagiye kuri. Natangiye gufata telefone mfata ruguru nk'umuntu ugiye gupfira mu maso. Mbura ibitekerezo. Nari natangiye kumera nkeri. Naje kwikanga ari umuntu urimo kumuha mu kanwa bandambitse hejuru. Ari umuntu ari wamfashe izuru yashyize umunwe ku wanjye. Negutse ungaruye ubwenge, nawe yahise yikanga itandekura. Ndakorora. Murebye rindi kweri pakitizo. Wa muturanyi wa Vivi, umwe w'umwiyemeshyi, umwe bogari cyane yewe. Jessica Jack nikatubwira. Narikanze nguwo ni wari umpaye ubutabazi bw'ibanze. Nese nibaza use atungutse ate ndimo ndarota se cyangwa ibi nibikira akomotse hese. Nibyo rega nashatse kweguka birananira, ariko Vivi yari iruhande rwanjye. Yuriki tambwira, ariko we niba utazi koga ujya muri piscine ushaka kumaramo iki? Wajyagamo ujya kumaramo iki? Naramwitegereje nibwo namenye ko rero nari namize nkeri, nari ngiye gupfira mu mazi. Njyewe nari nikanze, sinabashije no kumusubiza cyangwa kugira icyo ndinzaho. Vuba Yuriki yahisasa ahita ampobera. Pakitizo yarahagaze ku ruhande. Rocket ambwira ngo sorry nagezeyo nsanga barampamagaye telefone y'akazi ya Diro, niyo mpamvu nari natinze kuza kukureba. Bitese umeze fresh. Vivi itavuga ngo uyu mubrone wa mutabaye, abantu kuri hotel bari kure ngo bari batarahagera.
Yuri kahita yindukira abwira Pactizo ngo fresh wangu. Nuko yamubwiye gusa arangije aranterura njyana mu cyumba. Jessica Jack ni utubwira. Jewe rero sinkubeshye nitekerezaga Pactizo gusa. Mfite crush. Nuko Jessica Jack atubwira ngo crush si ikintu. Ubu se ahise ntirurantara namushimira uyu nawe isambwira ngo fresh ngo wangu ngo nikamubwiye gusa. Ubwo se byo niryo jambo byiruza murakoze. Muri make namushimiye mu mutima wanjye. None nsigara nibaze se Yuriki atungutse Pactizo atungutse hariya gute. Nahise nibaza aje kunabara gute. Yuri kahita ambaza ngo pole bebe ngo none se ubundi ngo bitatangiye bite ngo ntuzi koga se. Ndabizi ariko sinzi uko byandeye ngendekeye. Bibaho my love. Guhere kuri inshuro ndagusabye ntuzongere kwegera piscine kiretse nimba mari. Ndamureba ndamwitegereza namubwira okay. Arambwira ngo banza uryamuruke. Ndamubwira ngo ntari ngo ntago ushaka kuryama. Urashaka iki se? Ahita amubera. Jessica Jack ati ndamubwira ngo ndashaka kujya kwicarira hanze. Urashaka kujya gukora iki se? Ndashaka kujya kunywa akantu gake. Warasese tukabanza kamwe byibuza tukabona kujya kunywa. Reka tubyutse urukundo rwacu cyangwa urabivuga iki? Ikibazo nari mfite nta emotion nari mufitiye pe. Erega ntanavuga gutyo kugira ngo ni mubi n'umutipe usanzwe to. Ariko ngiye simba numva nta reka nabushagarira. Nuko ari anti nyine warabishyizemo cyane. Ariko ngiye wapi? Nabonaga ari nk'ari kumbwira nko gukora ikintu kigoye cyane gikomeye mu buzima bwanjye. Nari kintu nabashije kumubwira none kabizi ko nari mfire mu mazi kuki ashaka ko turyama. Ubundi se ariko amakosa nayanjye nuko mubwiye ko nta kibazo mfite. Yarambwiye ngo niryamire. Bitamvuga rero aho kugira ngo batandya. Impamvu rero yatangiye kunkora ahantu hose. Ariko numvaga rwose wapa ahubwo birimo kuntera nk'umujinya. Bitewe nuko ntamwiyumvamo. Ndabitekereza ndavuga ndabanza nkwe nsinde mbone kugira icyo nakorana nawe. Mbikore ntazi ibyo ndimo. Nawe ubundi ntago nabishobora gutya. Ndabwira bibi rega nduwawe najana kubera wowe. Turarana n'ejo tuzirirwana. Impamvu naje mu cyumba ni byari bimbayeho muri piscine. Reka mbanze nikuremo ibibazo kuko nari nahawutse neza ko ngiye gupfa. Banze nkwe tugaruki. Ibyo nevuze ndimo kumwihoberesha musomagura. Mufata no mu bwanwa. Jessica Jack ni katubwira. Arambwira ngo ntari binga ariko ngo munavangiye ngo reka ndagukunda cyane ngo biba byancanze. Ndamureba yivugisha ngarankonde azi gukunda icyo bisobanuye. Ubu se yazi gukunda. Nayindi imyenda arimo kunyitegereza. Anshimagiza ngo nteye neza. Twarasohotse tugana aho bavivi bicaye. Nasanze Vivi nawe hindi imyenda. Yambaye indi myenda ari kumwe n'abacuti nyine ba Yuriki. Vivi wambonye atazaramubera arambwira ngo meze neza. Ndamubwira ngo meze neza. Arambwira ngo wankanze shaho. Bwira mutipata gutabara sinzi icyo ari gukurikiraho. Ndavuga ngo Imana nyine bitureberera. Arambwira ngo tugende twicare. Ndamubwira ngo nanjye tugende twicare ngo ndumva ashaka kunywa cyane nka sinda. Arambwira ngo kuki ushaka gusinda se? Ndamubwira ngo ndi happy nyine ngo ndumva mfite ibyishimo. Vivi nawe itambwira ngo nanjye ninjoyinze cyane. Ngo nari narasokera ahantu ngo ngo mbega. Ngo reka twatwike hashyi. Turaseka twicara ku meza ibyo kunywa batangira kubizana byinshi tutangira kunywa. Ibinyama bo banywaga ibiyoga bikarishye. Twe tunywa ka vino nyine karyohereye. Banywanga amaheni singa ibiki. Ariko mu mutwe wanjye sinzi ukuntu byahindutse. Nitekerezaga wa mutipe wanabaye mu mazi Pactizo umwuturanye na anti. Numvaga mumeze nk'umufitiye ideni. Byibuze wamunyereka nkamushimira byonyine. Ndebe pfo na ruguru sinamubona. Numva ngize impungenge. Cyangwa ni inzozi narindimo. Ko yaje sakana baranone nkaba namubona. Baba bagiye kure inyamaswa se kandi ari ninjoro ari nimugoroba. Numvaga nabona Pactizo nkamubwira ngo wakoze kumfasha. Yuriki yarabonye ko ntamerewe neza arambwira baby umeze neza si? Ndamubwira ngo meze bon. Arambwira tujye mu cyumba se hano hanze hakonje. Ndamubwira reka mbanze njye harangiye kwihagarika ndaje ngo ubushyuhe. Abashuti baraseka ndamubwira ngo ashanga wabonye umwana witeteshaho. Nacyo kiraseka nyine. Aravuga ngo ni umushiri wanjye mushyesha ngo n'umugore wanjye ndamukunda cyane. Nasabye Vivinga merekeza aho twari twicaye tujye kwihagarika arahaguruka turagenda. Gereka ibyo ntabwo byari ibintu byo kujya kwihagarika. Nashaka kumubaza wa mutipe Pactizo aherereye. Tuhageze ndamubwira ngo ntabwo ushaka kwihagarika. Ubundi se ngunzaniye cyane ngo cyangwa wasinze shango wasinze nabibonye. Ndamubwira rega ari ibintu wakora udafite ubwenge cyangwa ufite ubwenge buzima. Ugomba kubanza kwiboostinga. Mvuze gutyo Viva itanshimagiza ngo nturaho kuko wamenye ubwenge. Ubwo none se numwiyumvamo. Ndamubwira ngo namushakije kubwo iki mwiyumvamo ariko byansi. Mumara nkoro nkumva ari nk'amagogiri kunkoraho. Ngo nanjye byambayeho ari umuntu twari kumwe gutyo dukundana. Nkabanza nkanywa nkabona kugira steam. Mitamuza none se reka nkubaza ikintu. Urashaka kumenya isuko bashimisha umuntu uko babitanga. Ahita mbwira ngo udabizi ibyo bita ngo kubyina umuziki se.
ukabyina ukanyonga. Ntabaza ibyo n'ibiki ko nabyibizi. Arambwira ngo ufite byinshi byo kwiga rero. Atangira kunyigisha ngo bimwe na bimwe. Arambwira ngo numukora ibyo byose ngo uramwemeza. Ngo wowe ngo bigaragaye ko nta bintu uzi. Ugomba kwiga ukabimenya. Iyo ubonye umuntu ufite amafaranga umukuruza urukundo ukamusaza. Urabyumva neza? Ndamubwira ngo nabyumvishe. Mitamuza ese wa mutipe wamwe mu mazi akanabara wamubonye? Oya sinzo yaraturutse yagutabaye gusa. Usiko nabuze nuko mushimira sindamushimira. Yuriki yamusubije nabi ngo sawa wangu. Jerewe nabonye asa nkaho yamuciye amazi. Sinigeze ntago byanshimishije. Nanjye sinabikunze. None se uramuzi? None ntamumenya niduturanye se? Hariya kwa anti. Burasi we wangonze se nakubwiye? Yego nyine. Ariko shani bogari. Mpita nseka ndamubwira ngo icyakubwira uburyo yiyemera. Turafenta tujya muri toilette turagaruka turicara. Namweho gake. Yurika ashaka ko tujya mu cyumba nagombaga kwemera. Yesu kajya kati naremeye. Nahobeye Vivi ndamuhobera. Arambwanga akazi keza baba. Ndaseka. Je nari nasinze ninjiranye na Yuriki. Numvaga ntaribi. Tugeze mu cyumba mbanza kumuhobera mukuramo imyenda. Byaramushimishije cyane. Mu minota mike twageze ku gitanda buri wese akora ku wundi. Nibutse ibyo anti yambwiye ngakunda nagomba kubimukorera. Mwamwe bibisa abantu bose no mu matwi nubwo kuri gihe byari bingoye. Simbimenyera ariko kuko nari nasinze navuze ngo fresh. Iyo uri karambaza ngo ese kunshura nyuma waheruka kwipimisha sida ryari? Nambwira ngo gisindwaye sida. Aramwenyura nakomeje kumukora nibidakorwa. Wakamfata mu misatsi nyine. Iyo nindaho gaterwa itabisosa. Ndamwiyambura ndiguka. Yahise ambwira ngo urakoze cyane ngo ibyo ngibyo ngo abandi bajya batinya kubinkorera. Nanjye ndaseka twatangiye match rero ya nyayo. Yewe ibyo Vivi yambwiye byose nari nkibyibuka narabimukoreye. Yarabikoraga nkishima ariko mubeshya. Uko mu bitekerezo byanjye hari hiberemo wa mupakitizo. Wagira ngo niwe nabonaga. Narahumirije nka nitekereza pakitizo nyine mwantabaye. Umwe wangonze bwa mbere, umwe wiyemera. Yesu kajya kinibyo ngo yitekererezaga. Yuriki we ntiyarazi ibyo aribyo, nawe yari yishimye cyane. Twakinnye match nk'eshatu turaruhuka, nawe arasinzira arananirwa. Yahise atangira no kugona. Inzoga zari zanshizemo nyine bitatu nari mfite, nahise njye dushe ndoga, nambara imyenda yanjye. Narasutse kugira ngo njye kurya n'akayaga kankubite. Gusa pakitizo ngo niwe wari mu bitekerezo bye. Byari amasaha y'ijoro njya gushaka ibyo kurya kuri cuisine. Fata n'icyo kunywa, umuvinyo ndanywa gake gake. Nari ndimo kwiboostinga, stimu ziragaruka rero. Vivi sinamusanze nawe abacuti ba Yuriki sinabasanze hari abantu bake. Nuko kuri hotel nagiye magarana ameze nko ku cyetaje. Ngiye kubona mbona umuntu araje. Yarameze nka wundi ngo ni pakitizo. Anyura aragenda ahagarara ku rundi ruhande. Ndamwomeka ndamubaza bite. Aranyitegereza arambwira. Bite se? Kuje unsanga mitamubaza ariko ubundi kuki uyemera? Ubundi se kuki umuntu azashaka kwegera kuvugishe n'umuvugishe. Wembwira ikibazo ufite niba utabasha kukimbwira aho ndeke nikomereza gahunda zanjye. Bitambwira ngiye sinkundi yo mico yawe uriyemera cyane. Ubundi se umuntu w'umutipe w'umugabo yemera gutyo kubera iki? Kuki se abandi batemera nkawe? Ariko ibyo nabimubwira kuko nayo nankweye ngo nakanyabugabo. Ngewe ikibazo nari mfite nashaka kugushima kuko ntabaye ariko ubwo uhise unkuramo n'ubushake bwo kugushimira. Ese ubundi kuki ushaka kunyemeraho ubundi no kubera iki? Umfata gutyo gusa. Ubwo se wibagiwe ko wari ugiye kungonga ukambwira nabi. Ubundi wowe ntuturanye mu gihe ntararangiza kuvuga. Yahise ankurura ahita n'igimenwa. Yesu kajya kati bamuhaye kiss. Umuri wanjye wagira ngo bari banteye ikinya. Arangije arandekura. Wowe ufite amagambo menshi sinkunda umukobwa ugira amagambo menshi. Avuga atyo arangije ndeka ngo amagaze. Ese nibaza ubu se ibi ni bicyakoze kuki se isagenda? Kuki yemera ariko kuki amfata gutya se simukunda. No mukunda kandi mufitiye crash. Ngo ndavuga cyane nikambwiye umubiri wanjye warimo kumemukira. Natekerezaga ibindi umubiri nawe utekereza ibindi. Nahumekeraga hejuru nyine. Naribaje se nasaze use kuki musoma. Kuki se ndi kumwibazaho? Kuki mutekereza se? Sundi mubikireka mubase ubundi ubu nibicya nkoreye. Naragenga naho ari kugana. Ni utamubaze hamagara mu izina rye. Pakitizo. Ngeze ku nguni y'iyo nzu nsanga baberanye n'umukobwa. Yabuze uko mbyifatamo. Narahagaze ukagira ngo bamenye amazi akonje. Bongera ngo bari banyumvishe wa mukobwa ahita ndeba.
yari Nicole wa mukobwa igihe bangongaga. Yari Nicole ambonye ahita avuga uri Jessica uri Jackie? Ndavuga ngo yego. Namwe batembere hano? Ndavuga ngo yego. Wabonanye na Pactizo? Nabuze icyo musubiza kuko bigaragara ko Pactizo yabwiye Sheri wenyine ko nari twabonanye. Ndavuga namubonye nyuraho niyo mpamvu namuhamagaye. Baby none se umuturanyi wawe niwe wamubonye? Yabazaga Sheri wenyine. Pactizo aravuga ngo namubonye. None se kuki utamusohoje? Mpita nanjye mvugira hejuru. Baza boyfriend wawe ashari yemera. Hano turabaturanyi ariko ntajya asuhuza abantu muri quartier. Reka mureke nahura n'ikibazo ntago azatwitabaza. Ariyemera cyane. Niki yahita aseka aravuga ngo ntago yemera ahubwo agira isoni cyane. Arishayi cyane nawe kumenyera ahubwo uzagira ngo siwe. Mpita mvuga gutyo ngo ngo niba atari uko bimeze rero basi ubwo ariyemera nyine. Mvuze ibyo Niki araseka. Sheri wa mutipe nyine. Pactizo we yarimo kunyitegereza. Uwo muri cuisine yaraje arambwira ngo ibiryo nari nsabye byabonetse. Kuko aho ngaho iragenda nyine byose uvuga ibyo ushatse bakagutekera. Iyo bidahari n'ubwoko bwange ibyo ntabihari wenda ari nk'ibwoko bw'ifi runaka. Ariko ubundi byose babyishyuwe nyine. Niwo washaka guhora urya barakwarurira baragutekera. Arambwira ngo byabonetse. Ngo turabazanira se kuri veranda y'icyumba cyane cyangwa umurarira hano hanze? Ndavuga ngo ndarira hano hanze. Nicole itavuga nawe ngarashonje. Nese atuma ibiryo aravuga ngo bamuzanira aho ngaho ndiwe nicaye. Mu gikoni baravuga ngo sawa. Pactizo ahita avuga ngo agiye kuryama. Sheri wenyine. Bitavuga ngo ni Yesu urimo gukwepa cyangwa. Nicole ahita afatira aravuga ngo baby ngo wigende ndashaka twicarana hano. Ngo ntumye ibiryo bya babiri. Sheri we Pactizo itavuga ngo ntaribi. Babanje kuzanira ibyanjye biryoshye ibiryo birenze. Ibiryo babizanye kuri aya meza. Kurya byari byananiye kubera amasoni nkakoramo gake. Nicole Sheri we yari afite story nyinshi cyane aravuga cyane. Agatamika Sheri we akigira ibiki. Amaso yanjye rero yireberaga Sheri we nyine Pactizo. Nicole nibwo yambajije ngo ese bazanye nande hano? Abajije Sheri we yarimo kunyitegereza Pactizo. Mitavuga ngo genda zanye na Sheri wanjye. Nicole itavuga ngo numvaga nakamenye na Sheri we. Ndavuga ngo arananiwe araryamye. Nta kibazo we bwo uzamubonesha. None se ejo muzatasanga ni mugoroba? Natwe tuzatana ni mugoroba. Hano aratuje turifreshinga ni heza. Ariko ubundi wese tugaza nk'abakobwa gusa tukiganirira. Ndavuga nta kibazo. Nicole itavuga ngo ejo tuzagiye koga muri piscine. Ndavuga ngo ntacyo tuzagiye koga. Pactizo itandeba amaso aravuga ngo iriya piscine utazi koga ntago ari byiza kuyisukira. Iyo niyo mutazi koga byarutwa nuko mwakicara kurane mukareba boga. Nari mbizi kandi ngerimo kubwiriramo. Ndamureba. Nicole amureba araseka. Ahita avuga ngo baby ngo ngenzi koga reka ngo urabyibagiwe se? Nicole itamaso ngo se wowe Jessica Jackie ngo uzi koga? Ndavuga ngo nanjye ndabizi ariko ntago ari ahantu harehare. Ubuze gutyo Pactizo aranyitegereza arisekesha. Kumwe umuntu amwenyura nyine. Nanjye mureba nyine nikarumye. Twarateye story. Phone yanjye nibwo yahamagaye. Yari Yuriki. Fata phone Yuriki itamaza kutari ku gitanda se hano uriye bebe. Yari yicuye. Ndabwira ngo ngende hanze nagiye gushaka ibyo kurya kuri cuisine ngo nawe nabona gusinziriye. Nari nanze kukurogoya. Ahita ambwira ngo ngo nanjye ndaje. Ndavuga ngo ntaribi. Pactizo yaranyitegerezaga cyane. Ahita avuga Nicole ngo nishire washye. Ndavuga ngo nibyo. Araje aje hano. Ndavuga ngo ya. Ahita avuga ngo tumutegereze. Nyuma y'iminota rero Yuriki yaraje. Ndagenda mpita musanganira ndamuhobera aransoma tuzana ku meza muyobora aho twicaye. Nahise nereka Nicole na Pactizo nk'abaturanyi. Nkora presentation kwa Sheri nyine. Nabyita Sheri wa Yuriki. Sheri wa Auntie. Buri wese wabagarabu byabonekaga ko ntawe wibuka undi. Bakomeza kunywa nyine. Pactizo no yaranywaga ari gihe bamuhamagaye kuri phone ajya kuyitaho. Ajya hirya kure twari muri story zacu. Mpita mbasaba nanjye ko ngiye kwihagarika. Naragiye nkora ibyanjye ngarutse nibwo nakubitanyiriwe na Pactizo. Yari hafi aho hirya inyuma ariko batatubona. Ahita akupa telefone. Turarebana nashaka kumunyuraho. Nigize umuntu wiyemera se nanjye reka mwiyemereho. Nubwo umutima wanjye numvaga ngambwira ngo mwegere ariko ndikaruma. Ndimo munyuraho ahita mfata ukuboko arankurura. Mpita mbwira ngo ndikura. Urashaka ko nkurekura? Yego. Se ko amamagaraga ashakaga iki? Nashakaga ngo uzoze ibyo nashaka kuvuga bikananira. Crash ari kuziki ari cyo nshutuneza amatwi. Yahise nkora bya bindi byaransoma. Nanjye bwe sinashatse gusigara inyuma. Twarasoma kuranye. Nk'abantu barimo kurumana nyine. Ashatse arangije ashaka kundekura ngo ngende. Mpita mufata namubaza. Ese ibintu urimo kunkora uransoma hano urangiza ukandekura ngo ngende. Ubu nsugamije iki? Uzi ko mfashe nk'umuntu w'indaya. Ubwo urumva wankoresha icyo ushaka cyose mu gihe ugishakiye.
warangiza ukandika gutya nyuma se kuki usuteye gutyo kuki nagusobanukirwa se tugera ahantu hagoye ukantabara hanyuma nanagusuhuza ukanyiyemeraho ubundi kuki reka arongera ansoma ncike intege mu gihe navugaga amaboko yanjye nari nashyizemo imbaraga nikanga amaboko yanjye yacitse n'intege ndewe ibyo ari bimbayeho nahise mbona ko mufite amarangamutima adasanzwe uyu mwiyemezi uzi uko natuje nkatangira no kurera niba ari inzoga nari nanyweye niba ari ibiki ubu se ubunyamugi bwanjye ni ubuhera ko ante bivugisha ngo turi abanyamugi ahita ndikora atamubwira ngo ejo ntabwo wemerewe kujya koga muri pisine urabyumva ndavuga ngo yego ariko ahita yongera arambuza aransoma subira ku meza wari wicaye ndavuga se ndasubira guteye ibintu uri kunkora njye ntabirimo kubisobanukirwa nibwo yasetse kuri inshuro nibwo nabonye ukuntu aseka neza cyane nabonye iseko ye ngo seka ndore ngo ndebe ngo nginyinya yawe ng'inseko yawe ngiranjena shutu neza amatwi Jessica Jackie ati sinifuzaga ko yarekera guseka nyine namurebaga icyoroshye arambwa ngo ibyo ndi gukora urabizi ngo kandi sinajye kubisubiramo kandi unzi ko ibyo ndimo gukora ubizi neza ukigira umwana ngo ikijijishe jya ku meza aho ngo usange yavugaga ibyo umva ubwo ndamushaka cyane kurushaho umva umubiri wanjye uramushaka cyane izina rye uko naritekerezaga naratitiraga bikancanga ngo Pactizo ngo naramushakaga cyane niko Jessica Jackie atubwira none se kafite sheri kandi nanjye nkaba natangiye urugendo rwanjye na Yuriki byagenda biti ubu ni Jessica Jackie atubwira nageze ku meza ebana mfite ibitekerezo byinshi nsanga Nicole sheri wa Pactizo na Yuriki nyine twazanye sheri wa Auntie ariwe sheri wanjye barimo gutera story nice mfite ibibazo byinshi mu mutwe numva mpari ntahari nyuma Pactizo nawe yarahaje we yanyuze mu nzira ruguru itandukanye naho nari naturutse ngaruka nawe aricara uziko nari mufite isoni sinzi icyo nakubwira ko mureba byonyine nari mufite amarangamutima ya danje numvaga mushaka cyane ariko sinzi icyo gukora afite sheri we none ikibabaje nareba sheri uko namukunda cyane bikanyobera Nicole nyine akigaruka Nicole yahise amwegera amwegamaho ngiye biranumva birambabaje na mood yanjye sihinduka numvaga bitanshimishije Nicole niba abakobwa bari kumwe na sheri bagashaka ko buri wese abona ko ari kumwe na sheri we mbega yirata none se twe tuyoboye ko ari sheri we ubu ni Jessica Jackie kutubwira nyine ibyo nibyo nibwirwa mu mutima ariko nayo nafushye nyine nitegerezaga Pactizo mu maso nawe akandeba mu maso arimo gupfumbata cyane nyine uwo Nicole wari wamwegamyeho kugira ngo abinyereke nahise mbona ko ibyo arimo atanzi nanjye mpita negera baby wanjye Yuriki mpita mubwira cyane baby ndumva ngushaka cyane tujye mu cyumba Yuriki yaramwenyuye arangije ndeba amaso ahita asezera abandi ngo mugire ijoro ryiza abana ngo zibyaye amahari ngo reka njyane umwana aruhuke ngo yananiwe Nicole atavuga ngo ntari bingubwo nahejo Pactizo nawe yahise abona agaragara nk'umufushye buri gihe yari yahise aceceka ntacyo yarengejeho nanjye byahise binshimisha ko nahise mbona ko nawe anyiyumvamo njye na Yuriki twaragiye nibyo naramuhaye ariko nitekerezaga Pactizo Jessica Jackie aratubwira numvaga ndimo kubikorana na Pactizo burinda bucya twabyutse mu masaa 3 ndakaraba nambara igikabutura cyanjye kigufi nambara n'ikigofero gitaratse nambara na top imfasha mu mugongo irekuye nambara ndusantandare simple nikora mu maso mbega nari imberewe ibyo byose se siyanti wari bimitiyemo Yuriki yatevugisha ngareko ngo sheri wanjye none uwo muri iyi minsi ngo ni mwiza ese mbwira n'icyo wumva ukeneye muri iyi minsi ku buryo batakuntwara itembwira baby ntago nigeze nishyura amafaranga y'ishuri nangahise ku mwaka se wishyura ngahe mitemvuga ngo ni 2 miliyoni n'igice papa yanangiyeho 500 kuri ubu papa nyine hari ibintu bye bita narangiza kuvuga ibyo arambwira ngo reka bimbwira ibyo byose sinshaka ko wahura n'ikibazo na kimwe cyose kandi ari we turi gukundana ese we hara kwa Auntie uhabaye mu mahoro nta kibazo na kimwe ndamubwira ngo yes ngo ngo mabaye neza ngo nta kibazo niba ushaka kuhimuka ngiri uzaza ube hari iwanjye nta kibazo inshuro nyinshi simba mari iriya nziza bari yawe cyangwa ukodeshereza ahandi wibereyo sibyo ati ibyo rero je sinabishakaga kuko nashaka kuba nibereye hafi na Pactizo nkajya mubona soka byibuza mu gipangu cye ati niba mufite crash nashaka gukomeza kwikomera muri zo drama ze nyine nkazihera ijisho nibyo nashaka kumenya aho bizagarukira nyine nari natangiye kumwita baby nabwira okay baby nta kibazo kwa Auntie ndabizi ukenera byinshi byo gukoresha nk'amafaranga kubera ko we numva ngukunda byose nzajya mbigukemurira reka tureke iby'ubwiza wifitiye ariko nkunda n'uburyo umeze uritonda cyane Jessica Jackie kandi amaze kubona ko uri umunyabwenge uri umukobwa ufite ubwenge uranubaha ibyo ni ibintu nakubonye ukanda bigukundira kandi ibyo nibyo urusha rero byo kubaha no kwitonda nibyo urusha uri Auntie wawe we agendera mu bicu ntafatika avuze atyo ndamubwira none se Yuriki Auntie si sheri wawe
twarabashiri nari naramukunze cyane ariko hari agakora yigeze kunkorera ntazi ko mbizi ko yabinkoreye ko nabivumbuye yaryamanye n'umucuti wanjye kandi yarazi ko umucuti wanjye yabimbwiye ndetse umucuti wanjye yanyeretse video call waryamanye uwo yari yasinziriye yasinze undi akamunyereka hose bakoze ibyo byose njye ndi hanze namukuye mu bitekerezo byanjye rero ubu bisigaye ni nk'uko umuntu yaba ari umujama wawe gusa nta kindi friends for benefits mukaba mwabikora ariko nta rukundo ruhari niyo mpamvu rero ntabona n'ikibazo na kimwe kubona akubwira ko ngukunda bimvuyemo none se arabizi nawe ko umufata gutyo arabikeka kuko sinkimeze nk'uko nari meze kera ndabizi ko agira abagabo hafi ya bose hano ku Gisenyi se ko ntawe utanyubaha barabimbwira byose amakuru yenda yafite no hanze niyo yagiye hanze y'igihugu ibyo barimo mbambisi nakaraka etaje aho yagakuye ndahasi ngiye iyo mushatse ko mubona ngiye nta kibazo mba mufiteho ariko wowe nta kibazo ngufiteho ndabona wavamo umuntu mwiza twakomezanya wowe uritonda cyane nta bintu byo guhagurika ufite nta gushyuha ufite ndanabizi ko hano ku Gisenyi ari nge wa mbere ukugezeho ikindi uranaberwa cyane murakoze tujye kurya ariko ngenda shonje twababwiye se bakatuzanira hano oya twigireyo twarasohotse nsanga abacuti be nsanga na Vivi yicayeho umwe twajyanye Vivi byane ngarantinyura kumwe nabo batipe babiri ibijya mbere hagati yabo simbizi mama bose bamwishimiye nasanze yishimye cyane rwose ewe bari close bishimanye Andrew we ni mucuti wa Yuriki n'uwo wundi rero Vivian azana na Pactiso nkibona Pactiso numva umutima wanjye ushimishijwe no kumubona yari yambaye amatriningi ariko ni amatriningi yaramubereye rwose turaganira amaze yo kujya koga mpita mvuga ko nashaka kujya koga Vivian na Nicole bagiye koga Pactiso we umwanya wose munini yaracecetse we yari wa muntu uri kumva ibyo abandi bavuga ukumva arikirije gusa cyangwa avuze akantu gato baba timide nyine nakomeje kumwitegereza numva biraza kurabura ndagira nicara iruhande rwa pisine nshyiramo amaguru gusa byari byiza cyane babibona ba Nicole barimo koga nimugoroba urugendo rwacu twese rwo kuva aho ngaho rero muri parike rwari rugeze yama amafaranga menshi amadolari gusa amafaranga angana n'aya Minerva nayo namubwiye ndetse yanarengejeho ngeze kwa anti ambaza byose uko byifashe mpera ruhande ndamubwira ahita ambwira ngo ntureba rero sha ngo sibyo navugaga ayo mafaranga urajyana kuri konte yawe aha mwanya bajya bakoherereza udufaranga kwa mbere byaragize urukundo rwanjye na Yuriki navuga ko yari yaravuye mu bye ariko ngewe nitekerezaga Pactiso icyumweru cyarashize buri munsi narungurukaga ku gipangu cya Pactiso Yesu kajya karagira gatira narunguruka ngo ndebe ko namubona wapi yaba se yatahari yagiye mu rugendo se mu safari cyangwa ni trip y'akazi umunsi umwe byari kwa gatandatu anti arambwira ngo afite voyage ngo kandi ngarajyana na wa musheriwe Oderegi Odiba ngo bashaka kugaruka batinze ndavuga ngo naribi Yurike nawe yaragiye Kigali ubwo nge nari impari rero gusa ndigenye ndatekereza uyu mutipe Pactiso ubundi ari mu gipangu cye cyangwa ko maze igihe naramubuze se numva ashaka kumubona atongeye ngiye kujya we nkomange ikiba kibi nanjye nari mu gipangu ngenyine n'abakozi ba anti nibyo ari masaha n'igice saa mu gitondo ndagenda ndashorera nasanze ariho sone ku gipangu sinashatse kuyivuza mbona portail imeze nk'ifunguye ndayisunika ndinjira nsubizaho portail iwe ntabwo hari imbuga nini ariko harimo indabo zitari nyinshi na parikingi hari ibirahure ahubwo byinshi ndibaza se nkomange cyangwa nsunike usarimo uyu mwiyimizi se sihita anyirakazaho reka nitahire ndakata kugira ngo nisubire kwa anti bitunguranye mbona umuntu ahise afungura umuryango narikanze cyane kuko yari we kuzani wacu semeze nk'umuntu w'umujura afite iki kibazo icya mbere nagomba kubanza kugira ubwoba icya kabiri nagize isoni nashatse kubanza kugura igisubizo urumva narinje nyine mu gipangu iwacu twebwe amazi nyine ntago ari kuzana nagira ngo nzi umuntu mbona hafi mu bazeni bamwe bwo mufite amazi ahita se karavuga ngo amazi yega amazi ngo numwereke uko amazi bayazana ngo numwereke wirebere ngufungure robine urebe ukuntu amazi asa yahise amfata ukuboko Jessica Jakati batubanyije iwe mu nzu narikanse direct ni yagumye muri salo yakomeje kunzamukana ajyana mu cyumba cye ararama ngo agiye kunyereka amazi kaza ahita amobera yewe numvaga ntaza aho ndi gutitira atangira kunkora ahantu hose wagira ngo yaraza ahantu akeneye kunkora nk'uko wakora kuri buto ukabona televiziyo iratse cyangwa irazimye aho kumfata yari hasi nyine ko niko Jessica Jakati tubwira ahita ndeba amaso nguze ibintu ngiye gukorera se kugira ngo amazi ase
nahumekeraga hejuru. Jessica ajya ati simbizi, ahita aseka, ahita azamura akanani nambaye, atangira kunsomagura ku mukondo. Niho wari ibanga ryanjye. Jessica ajya kinika tubwira, atangira kuzamura ngo nkuremo. Ibindi simbikubwira nawe n'uri umwana nshuti neza amatwi. Ati nene nameze nk'inka yizanye mu ibagiro. Ati akimbere ntiyagakuyemo gashyize ku ruhande. Ati yabikoze mu buryo nakubwira burengeje urugero, hamwe kabisa ugera ku rwego rwa nyuma. Mpita mubaza, ibi ni ibiki dukoze? Abishoje, dukoze urukundo. Ati yaranshajije neza neza. Ati wabuze gato niruke kubera ibisazi. Ubu se dukoze ibiki? None ikibazo ufiteho ni ikihe? Ambwiye gutyo ndego ndicara, shaka kuva ku gitanda ngo ngende. Mpagurutse numva nta mbaraga mfite, yananije. Arambwira ngo ryamana uruhuke. Mpita mvuga ngo ariko wowe cyangwa kari baraga ufite sheri wawe uriya Nicole, none meye ko dukora ibi. None se wowe n'ufite sheri wawe, wese ko wemeye ko tubikora. None ikibazo se gihari ni ikihe? Ni waruje kuraka amazi aza se? Ubonye ataza se? Ngiye nagira ngo nkubwire ibi ni bisanzwe, uburyohe bwa nyabwo ntabwo turabwinjiramo. Nzakwereka uburyo ko bumera. Mana yanjye, ubu se aragira ngo tujye duhora muri ibi? Tubikora afite sheri we nanjye mfite uwanjye. Tuzadukora ibi gusa nta kindi. None ikindi ushaka ni ikihe? Ko waruje kuraka amazi aza se ubonye atasa? Ngiye mfite sheri wanjye nawe ufite sheri wawe, nta kindi rero kibyihishe inyuma tu. Uragira ngo se nkubeshye? Ariko Pati, ntabwo nitwa Pati, sorry, Pakitizo. Ubu dukoze nyine nawe nta gisobanuro bifite kuko na gato. Urankora. Jessica Jack avuga ibyo. Ngiye nta gisobanuro mfite imbere mu buzima bwawe. Okay, urakoze, reka nigendere. Naragurutse kugira ngo nshake imyenda yanjye kuko nako imbere kare kavuyemo kare, none nyuma yaho nako nazaho kare. Reka rego yakomeje guceceka nigeze nambuza ngo singende. Nabonye bimwe yanti yambwiraga abantu bankiniraho gutyo gusa. Byarambabaje cyane. Nambaye imyenda yanjye mpita nsohoka. Bwo yagumye ku gitanda cye. Ngeze kurya ubwe nkubita y'icyuki mpita nsohoka ngo n'igipangu cye nsiga nyirangaje ngi wacu. Nageze nsanga abakozi ba anti mbanyura nk'utabasi, numva mu mutwe ndakaye. Jessica Jack ati bankoze gutyo gusa, atari njye wigemuye. Ati nafite umujinya ngize mu cyumba ndifungirana. Ati nararize cyane. Mbega umutipe w'imbwa wiyemera we. Ubu se ubunajyaga iwe gukora iki? Natangiye kwigaya rero. Ntangira gutekereza Nicole, sheri we, muciye inyuma. Ariko nahise nibwira, n'ubundi Nicole se ni mushuti wanjye, ntabwo ari inshuti yanjye, ntawe tuziranye. Ariko se ko yanyeretse ko anyishimiye cyane, akanyikundiye. Ubu se koko ibi ni ibiki? Ndego kanjya muri dushe wa mu cyumba cyanjye. Fungura amazi y'imvura ntangira koga, ariko numva mfite ubwoba. Nireba ku mubiri mfite love bite. Nk'iki kurya nzamuraga buryo amendukezaga kancurukura akagira ate. Numva binshimishije byose. Ndi koga numva ntangenda none kumwiyumvamo. Kuki subere kumbabariza umutima? Kuki atava mu bitekerezo byanjye? Nikanze maze umwanya munini muri dushe nibuka ibyo yankoraga. Numva ni byiza. Jessica Jack atura mutipe atararenze. Ngarabizi ngo nubwo yabikoze akabanyiriye akaba agiye ngo nagenda, ariko disi ngo yashimishije. Nyiri muri ibyo muri dushe ngiye kumva numva, Jessica Jack hari umuntu gushaka. Indesi yari wa mukozi, umwe mu bakozi ba anti waruje kumpamagara. Arambwira ngo n'umukobwa ngo n'umurebe. Ndavuga ngo sawa, nindaje. Ninde se ubu nshaka? Ndihanagura nisiga amavuta ndambara mpita nsohoka. We sinari nabonye wampamagaraga. Ninde? Yari Nicole, sheri wa Pakitizo. Narikanze mera nk'umuntu ubonye umuzimu. Nicole araseka atambwira ngo ko wikanze se? Umvaga nazanye wanya mu gihe nkiri gushaka ibyo nsubiza atambwira ngo dore telefone yawe. Byarankanze. Tuneze amatwi. Telefone Jessica Jack ngo yari yayisize kwa Pakitizo. Ubu se byaje bite, byatangiye bite ku buryo Nicole ayisanga yo telefone yanjye kwa sheri we? Kuki se ari we yizaniye akazane wacu? Nta kindi kintu yavumbuye se? Ubu se nkoreki uyu mukobwa aramvumbuye, aramfashe tu. Abakobwa bo ku Gisenyi ubu nzabakira. Ngiye kuba jawe iwacu byari byanteye ubwoba pe sinkubeshye. Ubu se kazanye telefone yanjye. Ubu se Pakitizo yamusubije ibiki? Yamereje telefone nyakira ndi gutitira mfite ubwoba. Nicole itambaza, utambaje se uko nabonye telefone yawe yangize mu maboko? Nanjye ndumiwe ahubwo. Nari kukubaza. Nicole itambwira ngo itaye hano mu byatsi ngo hanze bibi wanjye itayibona niwe wayitoraguye. Mitamuza hanze hehe? Uziko bishoboka ni nambaye ikabutura nayishyize mu mufuka w'inyuma. Birashoboka. Urakoze we, urakoze. Ahitambwira ngo nahageze nyisanga mu cyumba cye ndamubaza. Arambwira ngo wayitaye ngo niyo ngo yatoraguye ngo yaratinye kuza hano, ngo arambwira ngo ngikuzanire.
niko urakoze cyane, sinzi toragurwa n'undi muntu uko byari kugenda. Uzi ko nari nzi nahiri sinkunda kujya muri telefone. Umumbwire ngo merci beaucoup. Niko ritambwira ngo ibyo ntubintume ngo tugende ujye kubimwibwirira. Njyewe nzi tugende kuki udashaka kuza se. Niko njye ntago ndinjira iwanyu. Kandi sheri wawe n'umuntu yemera cyane, wigirwa cyane. Ntago akunda abantu, nasuhuza ntavuga, ubwo se najya mu rugo rwe gute. Niko ritambwira sindi sheri we, sije nkubwiye ngo uze tugende rero. Nibyo Pactizo ntago akunda kumenyerana n'abantu cyane. Ariko ndashaka kuba inshuti ye njyewe. Ndashaka uzajya unekera ko yinjiza umukobwa kandi abura. Wowe kuko muturanye nubona hari umukobwa yinjiye wowe uzahita undabura. Uhimenyereze nta kindi ngo usaba niyo service kandi mfasha nanjye wansaba service. Si ibyo mushu nitegereje Nicole ndavuga ko uyu mukobwa wundi baratekereza ufite ubwenge gukora neza cyangwa buracura. Nazi ko ari njye mubisi ari njye wamwemeza nakumwemeza. Numvishe bindiye ku mutima sinkubeshye inshuti neza amatwi. Niko Jessica ajya katubwira. Ariko byari kugenda gute ko byabaye. Nese mbwira Nicole suko ndi kwanga kuguherekeza ariko ndashonje sindarya. Ikindi kandi sister auntie araza mu kanya. Kandi yambwiye ngo hansanga ngo ari nashaka dupanga. Nicole nahita ndiyanga ariko shaka ngugira impamvu. Ngaho tugiye se Nicole si hano. Wumvise imodoka ya sister wije ni wahita wambuka. Isuko mu kumuhanda gusa hinda. Cyangwa nago nyiyumvamo nago nkunda. Sha tugende. Ndambwira Nicole ntubifate gutyo ngaho tugende. Ni wa muntu kwitendekaho bikarangira ubyemeye nyine. Sawa. Twavuye ariko ndi kwibaza byinshi. Pactizo ariyemera yankoze. Arangije none manafata nk'umuntu wa feki. Ambwira ngo ni ibisanzwe byo ngibyo. Ko yandiye. Jessica ajya katubwira. Ngiye numvaga nashaka no kumubona kuko yari yanyemeyeho. Ariko umutima wanjye nawe ukumva wamubona mbega. Ngo mabariseno ngo mahase yes. Turagenda turashogoshera twinjira kwa Pactizo imbere mu gipangu. Sanga Pactizo ari kuri TV. Atubanye tuzanye arikanze. Mbona isejije. Niko ritavuga ngo karibu umushyitsi muturanyi aha ni iwacu rero karibu. Nuko ndicara. Niko ritavuga baby Jessica Jackie ngo merci cyane kuba mutoragura telefone. Pactizo atavuga kuki se atabyivugira ubwe. Ndamwitegereza nayo nibyimbisha. Mitavuga merci. Aha kuvuga gake bisubiramo twumve. Ndamuriba ndamubwira merci kuba ntoragura telefone. Ntaribe ariko telefone yawe utajye uyibishyira ahantu heza nukagenda uyitana hose. Wowe maze kukubona umeze nk'umuntu utita ku bintu. Wowe ni witaho n'ibyo we ntubyiteho niyo mpamvu umunsi wa mbere nari nkugonze. Wari ugiye kuntiza ibibazo. Kuki utitaho se kuki utita ku bintu byawe ngo bihe agaciro. Nta kintu na kimwe cyawe agaciro. Ni icy'ingenzi. Namurebye nabi arikanga. Numvaga ibyo mbwira ari kuvuga ibindi. Murebye nabi araseka. Nicole ahita avuga ngo ko waretse gusereza umwana w'abantu ngo niyo mpamvu yari yanze no kuza hano. Ngo ajye ureka abashyitsi bakaza. Sherira tujye wiyizira. Urimo uravuga nabi. Pactizo ahita aseka. Ahita avuga karibu Jessica Jackie urisanga. Ahita avuga ngo merci. Nicole ahita avuga Jessica Jackie ngarashonje. Niyo mpamvu yari yanze no kuza ngo abanza arye. Baby ngiye kumutekera ibintu byose nibihari. Pactizo atavuga ngo birahari. Ariko se ubirinze bigira mu masaha 10 nimugoroba atararya umuntu w'umukobwa wiriwe mu rugo yarari mu biki. Nicole uri mu biki. Naramurebye nshaka kwimyoza nzi ibyo nari ndimo n'ibyo yankoze. Namurebaga mu mujinya Jessica Jackie nikatubwira. Hari abantu biyemera ariko ararengeje. Nicole itavuga yararyamye. Reka ngiye mbarye nteka nanjye ndumva nshonje kandi ibyo nshaka kurya ndumva bikumbuye. Kandi mwe nimwashobora kubiteka. Nicole we ntago abiteka ngo biryohe. Nicole itavuga nibiki soko wowe tuza mu muganira. Reka ngiye nteke. Pactizo yagiye mu gikoni. Ngiye uko murebye umujinya wose wari washize ahubwo numva mwifuza. Jessica Jackie atu umutipe naramurebaga nkumva ari we wanjye kabisa unshoboye. Buriya ngo buri wese agira wewe ngo nabaye ari akuru nabandi ngo abafite umwemeza. Nicole ngagira amagambo menshi ngo yaravugaga nka radio ngo ndamirwa no kumwumva. Nyuma Pactizo yaduhamagaye muri saramanje. Yari yatetse amafi, yatetse kawunga, yatetse inyama zegeranye, atetse n'amafiriti. Aragasusi keza ni wa mutipe uteka ibiryo ukavuga ngo uyu nguyu ntazashaka umugore to bitewe nuko nazi guteka. Hari ukwiyarurirangiye na rodufiriti n'izo nyama zorohereye no kwifi. Uko neguraga amaso numvaga ari we nakireberaga. Nakihindukira gato ngo nibiremo mureba nkikanga nkubitanye n'amaso nkagira isoni nkareba hasi.
Nicole yatangije ikiganiro nk'ibisanzwe bye. Baby ngenda ndashaka kubona umuturanyi wawe mu b'inshuti akaba umufrendi wacu. Njyewe Jessica Jackie ndamwikundira n'umwana mwiza aritonda avuga make numva twakabagiye tuba turi kumwe akajya yisanga hana kaza cyangwa urivuga iki baby. Pactizo itavuga ngashaka ko umucuti we mukaba bacuti akajyaza niko bishaka. Ngiye naga ariko ndi kubyiyumvamo. Kubera iki se baby? Ngiye nago mwemera tu nibyo gusa. Nago mwiyumvamo nk'umucuti. Mba mbona ari ibintu byinshi akora nta kihanganira byatuma ntaba inshuti ye bisanzwe. Oya nta kintu yitaho. Ibintu bye byose biba biri ku karubanda. Oya sinshaka ko tuba abashuti. Shana ndi kurya numva ibyo bigiye kunanira. Kuki uyu mutipe ariko nkora ibintu nk'ibi koko akambwira n'amagambo nk'aya kandi yandiye. Jessica Jackie nibyo yatubwiraga. Nicole nawe nibiri hanze narazibijya mbere ahubwo ni utita kubye. Naho ngiye bari kumbeshyera. Ngo bibi kubera iki ari kumeze gutyo. Mitambwira Nicole ariko niko ubundi kuki uri guta umwanya kuki ibyo bintu biri kukugora. Ngiye se nagira umucuti nk'uyu nguyu. Umucuti umuntu w'umuhungu yemera gutya. Ngiye nzajya mvugana nawe uyu mushiri wa isi mukunda. Buzaza udusure nta kindi birahagije. Ibyo ariko nabivugaga napanitse nyine. Ndi kuvugira hejuru. Pactizo araseka. Numvaga n'ibiryo yatetse nareka kubirya ariko mbona ari nk'ubwana. Narariye ndasoza ndashimira kubw'ibiryo. Nicole atarasubiza telefone ye ihamagara numva aravuze. Nagiye kwa Pactizo. Uri mu mujyi? Okay. Ndaje. Nicole itavuga baby mama aramamagaye. Aramwe ngo njye mu mujyi ngo shangazi yaje. Ngo hari ibintu agiye kuma ngo mbijyane. Pactizo itavuga ngo okay ngo baby nta kibazo. None se wanize imodoka yawe? Nta kibazo. Yikoresha baby. Ngiye ndi hano. Pactizo ahita arangira umucuti we sheri we nyine ayifuguzo z'imodoka ziri nanjye ndahaguruka nsokana na Nicole. Nicole asohora imodoka nanjye nsokana amaguru ngana mu rugo. Aho umutima ndimo gutuka Pactizo mu mutukira mu mutima. Anjye narangiza nsuzugure nije mu cyumba cyanjye. Numvaga mfite stress nyinshi. Pactizo namwumvishiyemo cyane ariko nareba pose ukuntu anyiryaho ndavuga niyo mpamvu hari abagirira n'aba batipe nk'aba babiyemese. Gukinisha umuntu gutya akagukinisha gutya yarangiza akakureka. Nyiri gutekereza ibyo numva message iraje muri telefone yanjye. Telefone nimero nishye. Message iravuga ngo ngwino hanze inyuma y'igipangu. Ndibaza ubu ndi subuye unindi. Ndibaza ahita ambwira ngo no hanze ndagutegereje. Mubajije niba utambwiye uri we nge ntago nsa. Urimo uranyirya hose. Ndi hano iwanyu mu rugo iwanjye nta mazi ari kuza ndashaka kumenya ko amazi asa. Narikanze mpita nicara ku gitanda. Nahise menya kari Pactizo. Akoresheje yamvugo navuze ngo tujye kuraka amazi. Ngo nje kuraka amazi aza akajya ngo kunyereka uko amazi asa. None nawe aje avuga ngo aje kuraka amazi asa. Naribajije ubundi se arashaka kumbwira iki ngeyo cyangwa singeyo. Umutima wanjye sha reka njye kumwumva. Mbanza guca muri mirwari ndireba ndebe ukomeze mbona simberewe ndahindura nambara igikanzu kigufi. Nitira poudre no ku munwa ndahasiga ibishashagirana nuko nitira n'agaparufe. Mitamanuka ndasohoka. Mitamusanga kuri portail nigize nk'umuntu arakaye. Uravuga ibiki? Niyashubije yetse mfata akaboko. Ku muhanda ita nkuru hashasa nkunjyane. Mitamvuga wewe ndekura. Umfite iki kibazo? Yigeze nsubiza se yakomeje kunyambutsa umuhanda anjyane we mu gipangu. Ashaka guhita njyana mu gitanda. Ndamwangira nzi ibyo ashaka ko nabivumbuye. Ndembwira ubundi wambonye n'inda wakoresha ibyo ushatse byose igihe ubishakiye. Ubundi ufite iki kibazo? Uvuze ko utakemera ko tuba abashuti bita kurimo. Urashaka gusa ko tuzazata tubikora gusa tukabikora nta kindi. Ngise ndi igikinisho cyawe. Ngiye sindi indaya rero. Nta nubwo nza ngo tubikore igihe ubishakiye sindi inyamaswa. No. Iyo mikino yawe sinyishaka. Jessica Jackie wavuze cyane rero birahagije rekera kuvuga. Ndeka mvuge mfite umunwa. Ahita nyigera aransoma ndatuza. Umva nkubwire rero ngewe ibyo nashubije nibyo kandi nabisubiramo. Sinakemera kuba umushuti wawe uko ngufite amarangamutima menshi. Amarangamutima arenze y'ubushuti busanzwe. Sinakemera kujya muri friend zone yawe rero. Jessica Jackie ndagukunda cyane kandi ngukunda nka sheri. Ngukunda nk'umuntu w'urukundo. Sinagukunda rero nk'inshuti bisanzwe nk'uko bitekereza ngo binshobokere. Ayo magambo se nkubwiye washakaga ko ari yo mbwira Nicole. Ubwo se nari kuyamubwira mwicaranye. Urumva byari gushoboka? Nagomba gusubiza ibishoboka rero. Ko nabyizeye si byo mbwiye. Wowe urabeshya. Urimo uravuga ibyo kuko nshaka nanone. Urashaka kunkorera ibintu. Oya nubwo wavuga ngo nitubikore nari bito. Nabyemera gusa ubimenye ko ngukunda cyane Jessica Jackie. Kuva munsi wa mbere nkubona mu muhanda. Cyagihe nari ngiye kukugonga. Nahise gukunda cyane. Niyo mpamvu nanabagiye umunyamahane. Kuko iyo ntaba umunyamahane nari gukora ibidakorwa. Ikindi kandi narakubonye sinitwareka mu muhanda kubera ubwiza bwawe.
ye nakemerera kuba umucuti wanjye bisanzwe, ndashaka kuba sheri wanjye. Nabanje kwiruhutsa. Jessica ajya karakomeza kutubwira, ariko ufite sheri Nicole. Yego ibyo ndabizi, nubwo nawe afite Nicole. Nikanze rero natangiye gukunda cyane. Ikinshimisha kandi turaturanye ndakubona kenshi. Ikindi kandi sinimo kugutereta nta gisigaye. Byose twarabikoze, urabizi. Turabishoje no mukanya. Rero ibyo nkubwira ubyumve, kandi icyo navumbuye amarangamutima ngufiteho nawe ufite nk'ayanjye, ndetse twese duteye kimwe. Iyo twabishatse tumera nk'abasazi. Niyo mvaje vugisha amazi nyine twagomba kuraka amazi asa. Amazi y'abakomando da, niko baririmba yandirimba. Ntubifate nka brag pe, nta nubwo ari ngombwa ngo twongere tubikore, njyewe ndagukunda. Shutu neza amatwi. Jessica Jackie ati namwitegereje mu maso nikanga nongeye kumwegera, rwongeye guhana inkoyoyo, dutangira gusomagurana. Nari nibagiye ibyabaye byose, natangiye kumufata ahantu hose nawe amfata ahantu hose, ansoma twishyurana. Ati numvaga mushaka cyane, ndamubwira ngo ndagukunda cyane, ngo ndabyemeye tubikore, ngo ndagushaka cyane. Baktizo ngo yewe ngo ni nk'imoteri, yahise ngamuryamisha ngo mu ntebe izo muri salo z'amakoci, ngo byari ubushyuhe, ngo igikanzu kigufi yari yambaye ngo byaramworoheye cyane, ngo no gushyira ku ruhande, ngo nyuma yaho yamfasha akaboko njyana mu cyumba. Ati imyenda yose irajugunywa, nararyoheye birenze urugero, naje kwikanga numvisha umuntu arimo gukomanga cyane ku cyumba cya Baktizo, ndetse izuba ryari hanze ryari ryinshi, bisobanuye ko bwakeye. Ngiye naratitiraga cyane. Baktizo arabyuka. Baktizo ahita avuga ngo witekereze ibintu byinshi, genda uhagarare muri douche. Ngo no muri douche ndavuga ngo niba nsangamo bakanyikiramo, arambwira ngo nubitekerezeho. Aho ngaho umuntu wakomangaga ku cyumba cye yakomangaga nk'umuntu ugiye gusenya, ushaka gukuraho urugi yakubita cyane. Baktizo atavuga ngo ndaje ariko uransenyera urugi nkandi. Nahise menya ko yasubizaga nta wundi ni Nicole wari waje kuri uwo munsi. Ngiye no guteguragura byose, utwi imbere, igikanzu cyanjye kigufi, nagomba kujya muri douche nkahagararayo. Baktizo afungura urugi, Nicole yinjira mu cyumba cya Baktizo. Baby, uri kumwe nande? Ugomba kumbwira umuntu muri kumwe, ugomba kumuvuga. Ni gute se utinda gufungura? Baktizo tamukaruma arambwira ngo vuga ijwi ryo hasi. Umutwe uri murandya, ndanywa inzoga nyinshi. Ngo pole. Nicole tatangira kumwihanganisha. Nari nagize impungenge, naketse ko hari umuntu mwari muri kumwe mu cyumba, ariko shaje nkora ibyo bikabyo. Nese niruhutsa aho nari muri douche muri toilette yo mu cyumba cya Baktizo. Jessica Jackie aratubwira ati kuko nabonye Nicole, numvishe Nicole nyine ameze nk'usobanukiwe isomo, ngo abatipe bazi guca inyuma cyangwa abakobwa ngo babaze n'ibisubizo ngo byihuta ku buryo ahita yemeza shiriwe ntamenye ibyabaye. Bakiri muri ibyo, telefone yanjye yahise ihamagara. Rero mpita nibuka telefone yanjye ari ku gitanda neza ku kabati k'igitanda cya Baktizo. Nicole amera nk'umusazi. Iyi telefone si ya wa mukobwa, si ya Jessica Jackie. Baktizo, iyi telefone yongeye kugaruka hano gute muri iki cyumba cyawe? Si wowe mbaza, urambwira impamvu noneho yihe y'ukuntu iyi telefone yuriya mukobwa yageze hano. Uriya mukobwa ari hano muri iki cyumba, siko bimeze? Jessica Jackie wandawe ugiye gusohoka nkubone nkwihera ijisho, nuri umukobwa wuzuye, tugiye kubonana, uri munsi y'igitanda. Jessica Jackie ati nibajije byinshi, narateteraga. Ahita avuga ngo ndabimenye, uri muri douche wandawe, uyu munsi uramenya ukuri, uyu munsi ugiye kumenya uwo ndiwe. Aho niho nabonye umuryango wa douche urimo gufungurwa. Nari mpagaze mu nguni, mpita mpindukira ku rukuta nubikaho umutwe. Nari gukora ikintu tuneze amatwi, niyo yaba yakabaye wowe wakora iki? Nagombaga gupfa ntazi uko mpfuye. Uwo mukobwa ukuntu yavugaga, numvaga ngiye gupfa muri douche y'icyumba cyashiriwe. Jessica Jackie nutubwira nshuti neza amatwi, ani mu nkuru z'urukundo mix ngende Clement. Bitinze gato abari imbogamizi gato gusa, ariko tuba tugiye kuza muri speed idasanzwe, harimo no gutegura. Urabizi ko dutegura ibintu by'umwihariko, turukunda cyane. Komeza ugubwe neza mu buzima byose, gibukaga comment basi, imitima myinshi ukore kuri like. Ibyiza gusa nibyo tukwifuriza. We love you so much. Peace and love. Ngende Clement. Peace out.